Hello guys, this is Milanova Cooking Academy once again. My name is Pajojo. Murakaza neza kuri Milanova Cooking Academy tubigisha guteka indyo zitandukanye nyabona tukabigisha uburyo warya indyo yuzuye kandi ukabyiga no kubiteka neza aho wibereye. Nta kindi bigusaba rero no kujya kuri YouTube channel ukandika Milanova Cooking Academy hanyuma YouTube channel yacu ihitiza ukareba indyo zose twagiye twigisha ukazikurikirana ugakora subscribe share and comment hanyuma mukaduha ibitekerezo nyamuna nimba unashaka kandi ko twakwigisha guteka ntucikwe amahirwe uracyaye afite ni ukuza hano cicikira cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero ziri kuri screen cyangwa se kuri YouTube channel yacu hanyuma ukaza tukakwigisha guteka nyabona njya nkunda kubibabwira jojo nkunda mbibabwira guteka umugabo yabyiga umumama yabyiga kugira ngo abashe gutekera urugo rwe n'abakunda abatekere neza rero ngiye kwakira Chief Hassan Douglas ese uno munsi aduhisha iki urakaza neza Chief Douglas ariko murabona kurya neza ukuntu biba ari byiza murebe ukuntu Chief Hassan ameze ariko abantu mwari mumpumbuye mwandike muri comment muvuge ati Jojo twari tumukumbuye kuri Milanova Cooking Academy ubundi ejo nzahita nze kubatekera iki muranakitubwira icyo nzabatekera ako kansasa nanjye nongeye kubasuhuza abakunzi ba Milanova Cooking Academy again Hassan ndi kubabwira ati twatanze promotion ku banyeshuri bashaka kwiga guteka nyabuna muri iki gihe nimba ufite umwana urangije secondaire kwiga umwuga kwiga guteka ni ibintu byiza cyane yagutekeraho mu rugo yazajya mu rugo akabazi guteka umwuga ni ikintu cyiza cyane abatazi umwuga mu minsi iri imbere tuzabaha ubuhamya na Chief Hassan yabaha ubuhamya ese umwuga wo guteka kugira ngo abe Chief Hassan yabitangiye ate niki bimaze kumugezaho n'abana twigisha muri rusange babaganiza bakababwira muze turi gutanga promotion ku mafaranga makeya nyabona muze tutarafunga iyo promotion hasa ubundi promotion zarangira ryari promotion n'undi left kwezi kumwe izarangira ku itariki ebyiri kwezi kwa gatanu rero nibaze itararangira ikindi twagiye kubabwira twigisha guteka ako twigisha na entrepreneurship hari abantu cyangwa se urubyiruko ushaka kwihimbira imirimo rero mugomba kutugeraho tukabigisha abana bakora amastage babavuye muri za food processing mu bigo bitandukanye bya IPRC hirya no hino hari gahunda leta yashyizeho yitwa igira ku murimo abo rero baraza tukabaha n'amapromosiyo tukabagabanyiza ibiciro tukabigisha abiga culinary arts abiga coffee baristas mwese you are welcome to Milanova Cooking Academy again so if you are abroad if you are in the country if you are anywhere in a country just write comments and then you share for your friends you share for your families and then for Milanova we give you some promotion when you come just by time. Thank you very much. Yeah, I forget something. Chief Hassan, I forget something. Sure. We have a website, Milanova Cooking Academy. Please, if you just want to deliver, to ask something, we deliver everything you just want to eat. Pizza and pizza. The food and the cakes, everything in Milanova. Coffee shop, we have everything. Just order, we will deliver it in where you are. You welcome in the Milanova Cooking Academy. Sure. Chief Hassan, ariko abantu mushimye Chief Hassan mwandike muri comment bavuge ati Hassan Douglas adukorera umuti. Nimutabivuga na akazi kanyu. Tubakorera umuti tubigisha guteka neza indyo zigezweho kandi tukabikora profession. Kandi tukabereka ibintu ku bindi nta bintu dusimbutse kandi tukabigisha ku buntu usuri kubireba wibera aho mu rugo icyo wasabwe ni ukugura internet ubundi ujya kuri YouTube ukandika Milanova Cooking Academy ukahita ubona video nyinshi zikwigisha guteka indyo zitandukanye ndetse hari n'igihe tubagezaho ubusobanuro bw'ikiribwa runaka n'uburyo wagifata ubundi Hassan yigeze kumbwira kana ati mu gitondo
ujurijya nk'umwami. Hanyuma saa sita urye nk'igikomangoma. Ninjoro urye nk'umugaruga. Uvuga uti bisobanuye iki? Bisobanuye ngo buriya abantu benshi ntago bazi amasaha yo kurya. Buriya ibiryo bya mu gitondo bitigirira umumaro cyane ku mubiri w'umuntu. Niyo mpamvu uba ugomba kurya nk'umwami nyine. Saa sita nabwo umubiri ukeneye ibyo kurya. Ukarya nk'igikomangoma. Nimugoroba rero ntabwo ibiryo biba bidufitiye umumaro cyane. So ibingibi rero nta handi wabikora atari kuri Milanova Cooking Academy. Bien sûr uri kumwe nk'abacifu nka Hasani bakagusobanurira ibyo bintu, niho ugenda ugira ubuzima buzira umuze. Nyabona ubuzima burahenze. Udafite ubuzima ntabwo wakora, udafite ubuzima ntiwatekereza, udafite ubuzima bwiza ntabwo watera imbere. So mujye mujya kuri Milanova Cooking Academy tubigishe byinshi bitandukanye, uburyo wagira imirire myiza. Ntabwo ari ukubigisha guteka gusa, tubigisha n'uburyo warya indyo yuzuye, indyo ikugirira umumaro, ya ndyo warya ukagaburira abana bawe n'umuryango wawe bakagira ubuzima buzira umuze, bikabarinda indwara, bikabarinda kugira uruhu rubi, ukagira agahu gatoshye rakini, ndetse ukanamera nka Chifu Hasani na mama Milanova. Nawe muramuzi mama Milanova, come here ngwino bakurebe kwanza, ukamera nka mama Milanova. Nawe abigisha guteka, urabona ko ari umudamu mwiza nawe abigisha guteka. So guys, mutugane kuri Milanova Cooking Academy, kandi nimba hari icyo wumva wifuza twazakwigisha guteka, duhamagare kuri nimero iri kuri screen aho ngaho kuri YouTube channel. Nimero yacu iriho, muduhamagare hanyuma muduhe ibitekerezo ibintu tuba tubagezaho. Nimwebwe turi gukorera kwanza, wowe duhe igitekerezo tubwire nimba ushaka hari n'iryo runaka wumva wifuza ko twakwigisha, nimba hari ikindi kintu wumva kijyanye n'imirire, kuko ni Milanova Cooking Academy ni ukwigisha guteka n'ibijyanye n'imirire n'uburyo wafata indyo yuzuye. Nimba hari n'iryo wumva utazi guteka, uduhamagare tubwire ati nyabona mwaza yigisha iki kintu ko ntabasha kugeraho. Kandi nimba ufite n'umwana cyangwa se nawe ushaka kwiga, you are welcome. Dukorera Cicukiro kuri Milanova Cooking Academy, watugana ukaza tukakwigisha guteka, nawe ukajya ku isoko ry'umurimo cyangwa se ugatekera n'umugabo wawe cyangwa se ugatekera n'umugore wawe neza, ukamukora supplies, tisheri supplies, nagutekeye neza ariko twabikwigishije. So turabakunda cyane, nakagaruka mujye mujya kuri Milanova Cooking Academy, muze tunabigishe, kuko iyo dusangije undi bumenyi usibye no kuba nyine turi kubigisha, niki mukaduha subscribe n'umugoba bamwe mucaho mutayiduhaye kubera agashiha muba mufite nyine tukabihorera. Ariko turabigisha guteka, mukabimenya guteka, natwe tuba dushaka gukora n'umugisha. Hasana ari hano ari gukora n'umugisha. Imana ashaka kuzajya imbere Imana ivuze akavuga ati Imana ati wigishije abantu guteka kandi ubigisha kubona. Yeah. Shaho kabore Allah. So turabakunda cyane guys, ni Uwera Jasmine Pajojo hamwe na Douglas Chief Hasani, ni Milanova Cooking Academy. We love you so much. Subscribe, share and comment. See you again. Nakongera kandi kantu kwa Islamu turavuga ngo assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Twebwe inshingano zacu mu isi ni uko icyo tugomba gusiga mu isi, tugomba kwigisha nkuko Pajo yabivuze, aho dufite agashiha ariko buriya niba mwigishije ku buntu, mfata umwanya wanjye n'urukundo. Turabakunda, mujye mugerageza mugabanye agashiha bagafite abandi, mwishime, mukore share. Niyo nyungu cyangwa se ni ikimenyetso cy'uko nawe dukunda turi kumwe. Ariko uzihasa hari umuntu nabonye Ange, we love you, rwose yari kureba video ari kwiga ari gutekeraho, amaze kubimenya ahita afata video aha mushuti we ati ino cano wari ubizi ko bigisha guteka, uzi ko ndebeho video nkaba ntetse inkoko neza. Urumva uwo muntu abakoze akantu keza, asharinze inshuti ye. Usibye nawe kuba dukoreye subscribe akanasharinga, niyo nshuti yarayikunda kuko nayiriga guteka kandi itari ibizi. So nawe wabikora nyine kabukoze ibintu biri sawa cyane. Ndongera nshimire undi muntu wacu witwa Babamiki. Babamiki turagushimiye cyane, nawe uri hose, nawe yari yanyarikiye kuri WhatsApp, warambwiye ati vraiment aya ma
aya ma video yanyu aramfasha cyane maze kunyira byinshi guteka n'abandi bagiye batandukanye hari nabandi ba mama banyandikiye kuri WhatsApp ngo bari muri Hongria abo nabo ndabashimiye cyane ngo bize guteka hari undi mu mama none muri Belgique nanda gushimiye cyane wambiye ko nabana bawe ubigishije guteka ni byiza cyane gusa ariko bino bintu dushyiraho bino biganiro tubaha ubushize mwabonye ko hari ibintu twagiye dushyiraho tukabasobanurira ibintu bimwe mugenda murya mutarabisobanukiwe nka tungurusumu uburyo garlic cyangwa se ai uburyo uyikoresha hari ababyemerewe kuyikoresha utabyemerewe twaberetse uburyo kimuno ashobora gukoresha avoka utayikunda cyangwa se ukamenya agaciro kayo niba warayikundaga ukaba wayirya ariko uzikora kugira ingaruka cyangwa se rimwe na rimwe ikugirira akamaro ibyo byose tubashyiraho tubereka za kakao uburyo zibaho zituruka y'amashokora mukunda kurya ibintu bigiye bitandukanye rero turabigisha tubigisha ibintu bitandukanye ariko namwe mujye muba tujye tubigisha kuri honest niba ubona ureba video umuntu yayindepanjeho yagize gute yagukunze atanakuzi ntumwereke yuko muri kumwe n'ukoresha busabe cyangwa ukoresha ya urumva ko yari tubigisha kuri ngene ngene imbere y'Imana nzava ngo nyagasane Imana ndi kizambaza ngo niki wasize umusozi nzabye nyagasane nyagasane nigishije abantu babe benshi nigisha abantu uteka nigisha abantu kujya neza nabigisha ibintu bibarinda indwara nabigisha amarepa yo kurya ntimujye munayibaza ko tubigisha mutarabe tubajije rero turabashimira abari kumwe natwe niyo utakoze subscribe ariko warebye video yose ntacyo ariko wibuke itse ndiye muntu nje niki nakora rero rwanjye cyamuruhare uze wige murabona abanyeshuri baba barimo biga amakofi biga bitandukanye guteka gukora imigati n'iki byose bari bose bari hariya barazanga benshi bakiga nawe rero wibona online ifite website yitwa Milanova Fast Food sasa bakunzi bacu bavandimwe murabizi kesh duhurira bitandukanye turimo twiga tugira gute ariko mujye mugerageza mu nadusure abatuye hafi muze musure muze munige muyandikishe mwige pratique live iyuje ukaza mbere gihe tuga promotion ukiga neza ifite website yangwe umubwire ngo ifite website yitwa Milanova Fast Food yigiyeho ushobora gukomanda burger gukomanda pizza amoko ya pizza ushobora gukomanda ya milkshake ushobora gukomanda fruits smoothies like ene buri kintu cyose kindi tugira ihene nziza ya hene itetse mu ifuru irimo umuceri irimo iki byose urabyiga ikindi kandi wanayikomanda ufite ibirori ukaduhamagara tukaza gukora mu rugo tukakora catering ibintu bya gutyo ndabashimiye ciao ciao tuzongera next Burya nubwo twese tudafite ubushobozi bwo gushinga business yacu ngo twiremere akazi ubushomeri ni ikintu gihangayikishije abantu benshi ku isi ese mu gihe iki kibazo gikomeje kugorana igisubizo kiravaye ushobora kuba wararangije za kaminuza warangije amashuri yisumbuye cyangwa se nta shuri wanyuzemo ariko wize n'utarize hanze habahuriye ku kintu kimwe ubushomeri ubu bushomeri uhereye umunsi wa none ukimara kunyumva ushobora kubutera ishoti ukaba umwe mu bakorera amafaranga ashobora kugutunga we n'umuryango wawe ukabaho neza muri no Kigali ndetse n'ahandi hose wagera ku isi kubera ko ufite ubumenyi ukaba ufite ubuhanga uzi n'amayeri wakoresha kugira ngo ubone ayo mafaranga byose ubikomoye ahantu hamwe muri Milanova Cooking Academy aha bakwigisha gukora ibigendanye n'amafarini byose aho biva bikagira uba washobora gukora keke izi zo mu bukwe ndetse no mu anniversaire wakora ama snacks y'ubwoko bwose uhigira guteka ku buryo buri ku rwego rwo kuba wateka muri hoteli y'inyenyeri eshanu umenya gukora pizza burger umugati gutegura inkoko ndetse n'ibindi byose bitandukanye umuntu ashobora kurya gasigara baririza uwabiteguye si ibyo gusa kuko bakwigisha gukora coffee barista umenya gukora icyayi cy'amoko yose harimo nka cappuccino cafe latte black tea n'ibindi byose bibarizwa mu icyo cyiciro umenya gukora cocktail juice n'ibindi byose wifuza kandi mu gihe gito bakagufasha kubona akazi ndetse bakaguha n'impamyabumenyi Milanova Cooking Academy bakora hano Kicukiro imbere IPRC hamagara none aho ukibonera itangazo kuri 078 2894 1999 duhurire muri Milanova Cooking Academy.